Ibyo ukora ugenda mbyumva. Ko Mana rero, nose nagukoze iki, mama? Umva, ndabonana nawe, ndabonana nawe. Nakoze iki se? Oya, witsakuriza, nta nubwo mbishaka. Genda ujya mu mirimo yawe. Ubundi uzi ko nkuhemba? Urasusha, urashogoza mu ntoki. Mutwihanganire, mabuja. Genda, mabuja se mabuja, genda. Nanze ngo urimo Ariko uzi kwibonekeza? Sinakubwiye ngo umve mu maso? Kwibonekeza, mukobwa, ntabwo nakubwiye ngo umve imbere? Na n'ubu ntabwo urumva. Ariko se mabuja, ni iki mba nakoze? Ariko na n'ubu ntabwo uramenya yuko ntagushaka imbere yanjye. Igihe nakubwiye ko ntagushaka imbere yanjye, ni iki kiri gutuma uza imbere koko? Ariko se mabuja, ni iki mba nakoze? Umva, mva imbere, mva imbere, nakubwiye ngo mva imbere. Genda ubwire umukobwa wanjye azabikore. Ibyo ukora ntabwo yewe yabibasha. Njye kubwira Cynthia? Genda umubwire akemuka vuba. Ihute, ihute, simushaka mu maso yawe. Aya narakabonye. Uru rugo, Mana yanjye, akazi ka hano karandambiye. Cynthia, nyoka arambwiye ngo genda ujye gukoropa n'ibintu byahamagaye. Mama nawe umuntu abifuhage ngiye gukoropa. Niba batananshaka banyirukanye bikagira inzira. Undi se ngiye gukoropa wamaze iki? Ngo genda nyoka akubwire ujye gukoropa. Cyane. Ariko kuko umaze gukora ku buryo uhita washinze izosi, nagira ngo ukorope hariya. Mbese wakoropa umukozi se twazanye amazi iki kujya ngiye njya kwirirwa nkoropa iyi nzu yose wamuzanye se udashaka ko akora? Mbese mu gihe umukozi adahari wowe ntacyo wakora? Niba wumva ubabaye rero, wakoropa cyangwa uyibone. Nuko usigaye umeze, mukobwa, usigaye uzi gushinga izosi nyine, umeze nk'igize abategetsi wowe na zo. Gakora uri nka se ibyiza byawe uko byagiye, ntaho yibeshye rwose. Mama, nkubwire, nakubwiye ngo wakoropa cyangwa uyibone ko abazanye umukozi ubwo ntabwo ndakubwira ngo nkorope, mba ndi gucata, mba ndi bize. Nzahakora utakiba ahangaha. Gucata se birunguka? Uzacata se utakoze imirimo? Wa musore we azaza kugutereta abona uri mu mwanda, agukunde? Si dufite umukozi? Nugera iwawe se nabwo uzaba ufite umukozi? Nanjye iwanjye nzashaka umukozi ajye abikora, kandi ubwo ngubwo ngenda nkuze, ngenda nkuze nigendera, kandi nzakoropa. Uri nka so. Wakoropa cyangwa uyibone. Uri nka so di. Mbega akazi! Niba ari uku nguku ukarya umugozi, baho bararushye pe. Se buriya mabuja mpora iki koko? Ariko nanjye nzaba umukire. Ikora. Nzaba umukire pe. Kubera ko uri ahangaha, ko mbona wigunze, bimeze bite? Kuki utari mu rugo? Rwose biba byancanze rwose niba. Byagucanze se, umukobwa? Ko nzi ko nkora akazi neza, buriya mabuja tuba dupfa iki koko? Ese numvise mu Mba gitondo. natetse, nakoropye, nogeje ibyombo, abana n'abatunganyije bagiye ku ishuri, ariko bakantonganya. Ese mama mwapfuye iki? Ubona ikibazo ari ikihe kiri mu rugo? Mabuja ndakora ariko ntabwo anyurwa pe. Ese Gusa ubundi rwose wowe mba mbona ufite umutima mwiza. Mu buzima muri rusange, uko iyo mpari cyangwa se ko mba mbona bimeze gutya, iyo ntahari bigenda bite? Umukobwa? Nawe urabyumva nyine, ni yare yare tu. Umva se nyine, ihangane, sibyo? Ihangane gusa, ndagukunda, umukobwa umeze neza, sibyo? Mbese rwose basi basi. Mwambabariye nkanigendera, mukama yongejejemo nkigendera, aho kugira ngo Reka nkubwire. aho kugira ngo bigende kuri Hajya wakwita Jojo. Jojo, ihangane, tuzi umukobwa, sibyo? Tuza, kandi jyewe mu minsi mike urabona na serivisi hariya zikigenda neza, ariko igihe cyose unyitaho, iyo ntashye niho mbona, sibyo? Mu minsi mike ntiwitwara neza, sibyo? Ushobora kuzasiga wibuye urugo rwawe kwa Musha. Jojo, gira kwihangana rwose. Ntutuze umukobwa utagira uko asa, umukobwa usa neza rwose, umukobwa uteye neza. Humura. Kuri murakoze. Umva, genda ukore akazi. Ariko umutima ugira ubundi wa Imana yazahaye n'uwo mugore wawe, umutima. Uramureka, uriya ari mu nzira zo gutaha iwabo, akagenda ugasigara uri Ariko uruyoboye. njyewe nabasha no kukwitaho rwose. Humura, sibyo? Ndabizi neza. Kuko nta n'ibiri. Ndagukundaga cyane rero, sibyo? Genda ujye mu kazi, genda ugakore neza, ubu byirengagize, ndaje kubyitaho mu masaha y'umugoroba. Murakoze bato. Sawa sawa, genda ujye mu kazi. Dore umukobwa nkaba umuntu, si kuko rupaca narindiye kugira ngo nzane uriya mutindo wo mu cyaro, eh? Umwana umeze neza, umwana ukeye, umwana afite ku mabuno, umwana afite ahantu hose, buriya niwe uberanye na rupaca. Buriya rero gahunda zose ngiye kuzihindura, uriya mwana araba umugore wo mu rugo. Urengeye gukora hasi hejuru, ndashaka uburyo ki n'umugore asohoka muri uru rugo. Mbega umukobwa, ni Jojo, Jojo, mbega umutima mwiza. Rupaca kabisa warihaye. Jojo, ni wowe shimwe ry'umutima wanjye, ni wowe rukundo rwanjye, ni wowe byishimo byanjye kabisa. Okay.